kaze kuri mwese kuri Pizio TV di Clément bagemahe turi mu ngororero muri cyome mu murenge wa Gatumba duhuye duhuye n'umukozi w'Imana n'umuririmbyi n'umuhanzi ubwira abakudukurikira muri aka kanya nitwa Harera Imana Afrika ndumuhanzi w'indirimbo z'Imana cyangwa se zihimbaza Imana itorero na ADEPR nsengeramo mfite umugore n'abana bane urakoze cyane hano wahaje mu gitaramo yego wo buririmbye bwawe ubona bimeze bute muri iki gihe ushinga igihe watangiriye kiye igihe natangiriye uburirimbye bwanjye mbona bwaguka kubera ko ntangira byari ibintu bitumvikana biri hasi bidafite imbaraga ariko uyu munsi Imana igenda ibyagura bikumvikana mu bantu ndetse bikanakundwa mu bantu nkabona ko rero Imana ibisiga ubwiza bwayo bigenda birushaho kugira imbaraga ariko hakiri urugendo hakiri ibikene kuyo birusheho nanone cyane kugira ngo tugere aho Imana yifuza ko tugere maze kugira nk'indirimbo zingahe mu busanzwe maze kugira indirimbo 30 audio zagiye muri studio video ntayo niririgisi nakoze ku indirimbo y'ishamba urakoze cyane hanyuma mu gitaramo waririmbye wafashijwe wabonaga gute uko bakiraga indirimbo zawe mu gitaramo naririmbye nabonye indirimbo bazakira neza cyane ko nabonyemo ko na benshi banazizi twafatanyaga kuririmba ubona ko abantu bari mu rusengero bari bazizi ubona ari impamvu kibazimenye impamvu bazimenye mbona ari ubuntu bw'Imana yangiriye ikampa indirimbo yumvikanisha mu matwi y'abantu mu buzima bw'abantu bakazumva bakanazikunda ntekereza ko ari nayo mpamvu kuzitaho bakazimenya naziririmba tugafatanya ari yo mpamvu nuko Imana yumvikanishije ibyo yanshizemo ukunda kwandika kubiki nkunda kwandika ku ndirimbo ku buzima bw'iki kuri Bibiliya ku buzima bw'abantu rusange mu buryo bwo kwandika indirimbo nkunze kwandika kuri Bibiliya nkandika no ku buzima bw'abantu muri rusange yego wishimye rero kuba indirimbo zatambutse neza nishimye biranshimisha cyane kandi nkumva ko iyo mbona ko abantu bazumva neza ndishima cyane kandi nkumva ko bihesheje Imana icyubahiro nuko yabigambiriye muri njye kugira ngo bisohokemo aka kanya nyine tugiye kuzerekana uburyo byari bimeze abadukurikiye muri aka kanya rubabwira iki abadukurikiye muri aka kanya ndababwira ko abakunzi banjye abazizi cyane abazumvishe ari ubwa mbere cyangwa abananyumvishe ari ubwa mbere cyangwa abambonye ari ubwa mbere ndabasaba ko bamba hafi bakanshigikira mu buryo busanzwe bwo kugira ngo indirimbo ndusheho gusohora n'izindi kuko mfite nyinshi zanditse ariko zitarasohoka muri studio babisaba imbaraga n'ubushobozi noneho ikindi mu badafite ubushobozi busanzwe bwo gufasha umuntu mu buzima busanzwe baba bafite ubushobozi bwo kunsengera kuyondusha gukora umurimo w'Imana neza ariko hakenegwamo imbaraga kuko twinjira mu studio aba ari imbaraga z'amafaranga yavuze yuko izaza kuba ishaka kabisa Wow.
iyo mpaguru tenishaka iyo niyo baguhere kera mkare kawe shaka ya mesa jibara kuyela ya mabimba ho mefimo sheti mkuri otipari mshira kusani mbami mali kituma namara iyo mpaguru tenishaka Sai!
Yeah.
imana ishimwe soza uwiteka bagirire neza ariko nabaye niba ufite smartphone ngira YouTube channel yange wandika harere imana Afrika ukajya ugakora like ugakora share ugakora subscribe ugashyira na comment amazina yange aroroshye harere imana nde Afrika imana yaruhuke hanyuma mukore mu kiganza mubwira uko bishimika ntabwo ari kubishimika mubwira ngo ibyacyagihe byaragusize mubwira ngo ibyacyagihe byaragusize mubwira ngo n'ibikurikiraho bizagusiba mubwira icyo urashaka gukora ishinga ntabwo ari ko bishimura mubwira mubwira ubwa kabiri mubwira cyane kuko bishimika Afrika maze kuri mbanonga no gute mu Rwanda. Mu Rwanda naririmbye igihugu cyose mu kuririmba nagezemo. Okay, kuki bakwita Afrika? Kunyita Afrika njye wababyeyi bambyara banyise harere imana ariko mukumbatiza twari mu gaturika. Bambatiza nduruhinja ku gahanga niho banyise Afrika. Yego. Ubusanzwe uhamye bwawe ukijwe wakijwe gute kwa mu gaturika wavuye yo. Navuye yo na abapane kote bakoze konseri ku musozi wacu mvukaho muhe ni muri gakenye mu murenge wa Janje yego noneho bakoze konseri nge nyijyamo nyijyamo bwa mbere sinabyumva sinanabumva bwa kabiri sinabyumva sinanabumva ariko bwa gatatu ngiyemo nibwo numvishe bigisha inyigisho numva inkoze ku mutima numva ibyaha bavuze byose bibi umuntu akora iyo adakijijwe mbifite bavuze dupfukame twihana batsinzwe n'ijambo ry'Imana nibwo napfukamye ndihana nuko nahindutse umukristo ukijijwe mu rusengero rw'abapanekote wari mu mwaka wowe hari muri 1996 imba mutima zawe z'uyu munsi wavuga ko yutumirwa kujya kuririmba yego byakira gute iyo numirwa iyo numirwa nkajya kuririmba shima imana cyane nanjye nkishima nkabona ibyiza imana yakoze nibyo mbona imana yakoze ku buzima bwanjye kuko nkatekereza ko bitari bikwiye ukurikije aho mvuka n'ubuzima twari tubayemo mu rugo umwana w'abantu badafite shinge na rugero utazwi n'umuryango utaruzwi n'abantu mu gihugu cyangwa se no mu murenge ubwaho no mu kagari ariko Imana ikansanga igatuma nagira agaciro no mu gihugu cyose ndetse naharenze igihugu rero biranshimisha nkashima Imana cyane maze kwiba ahantu hagari cyane hagari mu gihugu hari wajya hanze y'igihugu hanze y'igihugu nagiye Uganda hanze y'igihugu nagiye muri Congo hanze y'igihugu nagiye I Burundi na Tanzania nayigezemo kurimba bimaze kukugeza ku kibuko mu kwiyubaka mu bukungu biracyari urugendo ariko ne hari ibyo mbona ko nyine byagiye bihinduka cyane ko mbona wenda nk'umuryango mfite abana biga muri secondaire mu nzu y'iwacu nta muntu wigeze wiga n'umwe iby'amashuri makuru y'amasegonderi nta wigeze abamo ariko nk'abana nabyaye barimo bariga segonderi Imana iramfasha igashyiraho n'abamfasha abana bakiga rero mbishimira Imana mfite abana bane yego hanyuma ubwibone se bw'abahanzi wowe kugeze ko abahanzi basigaye bibona babatumira bagasuzugura yego bagasuzugura ubwibone wowe kugeze he byitwaramo gute wowe ntabwo bikubaho ngiye nkurikije ahantu Imana yankuye naho yansanze naho yamvanye naho uyu munsi nabona ko inteza intambwe ngiye ntabwibone ngira sinanabukunda ntabwo mbikunda iyo bantumiye ngewe ndagenda ntabwo nca amafaranga ntabwo njya mu biciro icyo nicyo kintu ngiye n'Imana tuziranyeho iyo ntumiye ndakumva gutega amatwi tugahana igihe ngewe nkaza kuririmba akazi cyane cyutse bwo kugira video TV ngiye kirema abajyama hene ya Afrika akunze kwitwa ngo Afrika Afrika nirihimbana ariko oya niryo bambatije mu gaturika nitwa harera imana Afrika yego niranditse nyine niranditse n'iryo riri kuranga muntu
Kuko mufungo cyangwa kumana udafata wagenewe mugisha ariho abigize bamenya bagahamura kugera ngo imana yavuze
Afrika nk'ubu ngubu umuririmbyi maze kuri mbano hagari uje tumirwa bitaramo bitandukanye wagushaka kubona kuzihe nimero wancaka yambona ku numero 078 38 0 92 4 3. Kanongere nsubiremo 078 38 0 92 4 3. Imana ibahumugisha. Ubwo indirimbo zawe ziraho gusa ntiziba no kuri YouTube. Kuri YouTube channel wandika Harerimana Afrika. Harerimana Afrika. Yego. Ugahita ubona indirimbo. Ugahita ubibona ukora like, ugakora share, ugakora subscribe, ugashyiraho na comment. Ubwo ni inkunga usabye. Yego, ni inkunga mbasabye. Imana ibahumugisha mwinshi cyane. Natwe turi aho ngaho kugira ngo tuzamure impano. Amen. Abantu babikunde. Bave mu bintu byinshi bishimire mu mwami. Amen. Kandi zibahindure. Amen. Thank you so much.